amateka ya Bishop Oliver Murekatete igice cyayo cya mbere. Yesu ashimwe bakunzi ba Shilo TV, ndabasuje mwese mu kubaho kw'Imana, reka kuko kwiza kw'Imana kubane namwe. Rero nkuko dusanzwe tubigenza gutya, tugasura abakozi b'Imana ndetse abandi tukabatumira muri studio. Uyu munsi rero twatangije ikiganiro gishya cy'ubuhamya cyerekeranye n'ubuhamya, ariko nanone hari umukozi w'Imana w'umutumirwa twari twabatumiriye atwemerera ko igihe cyose tuzakenera dushobora kongera kumubona. Niko rero twafashe urugendo tujya kumusura, ni Bishop Oliver Murekatete, n'umubyeyi maze gukorera Imana igihe kitari gito, imyaka icumi ashumbye itorero. Yatangiye ari umukobwa, ubu ni umubyeyi ugeze ku rugero rwiza. Rero ndagira ngo mwakire, atubwire amakuru, atubwire aho yavukiye n'uko yakuze, kugira ngo tuze kumenya ubuhamya bwe. Kari umukozi w'Imana. Urakoze, Imana bamugisha. Namvuka mu mujyi wa Kigali, mu karere ka Nyarugenge, ubwo ni Nyamirambo. Ababyeyi banjye barabakatolika, niho bantu basengeraga. Twari abana bane mu muryango, twavutse nk'abandi bana kandi twakuze neza. Twe dufite ababyeyi beza, mama yari akiri muto cyane. Ndibuka ko ku myaka ya 27 twari abana bane, akiri agakobwa narakajene. Hanyuma rero dukura aho Nyamirambo nyine, ni ku itara, ni ahantu ku mujyi. Ndiba ko twaga turimo ko dukora kuri kaburimbo, twari abana b'umujyi. Ntabwo ubuzima bwari bwiza cyane, bwari buciriritse, bwari busanzwe. Mama wanjye yari umucuruzi, papa wanjye yarikoreraga, ubuzima bwari buringaniye. Ntabwo byari bihambaye ku mutungo w'umucuruzi, umucuruzi wenda w'amateka ubusi cyangwa wari ukomeye cyane. Yari umucuruzi uringana, ariko tukabaho neza bisanzwe, bitagize icyo bitwaye. So nakuriye muri ubwo buzima rero, mfite abatante, abahonkle, abakuzine, twari mu muryango mugari, dukura neza. Niga amashuri yanjye yabanza Kabusunzu, imyaka itatu yindi nyiga Saint Andre, iyindi naje kwiga nyuma. Ariko ubwo muri ubwo buzima, muri 90, nibwo ubuzima bwacu bwahindutse. Buba bubi bitewe n'amahano yatangiye kuba mu gihugu cyacu. Ntabwo ababyeyi banjye batubwiye ngo muri ubu bwoko, ariko natunguwe no kubona ibintu bikugwaho utabyiteguye, utarubizi. Icyo gihe papa wanjye baramutwaye mu byitso, baramufunga, arakubitwa cyane asa no gupfa. Mama wanjye asigara atotezwa, aho niho ibintu byatangiye guhinduka. Bwa buzima twabagamo n'imiryango yacu budashajije cyane, budashamashije, ariko buri aho buringaniye bona imiryango butangira kuba bubi. Mama asigara ari umugore udafite umugabo kandi utari mu bwoko bwifuzwaga cyangwa ubwari bukenewe. Ibyo ntabyo batubwiye, ariko natangiye kubibona. Ni njye mwana mukuru w'imfura, ntangiye kubona ibintu tubamo. Ndibuka muri icyo gihe kimwe, mama yafataga ibyangombwa ku murenge wa Kimisagara, naho bavuka i Kigali, ahantu bita Norvege, niho mama avuka. Mwerekeje rero gufata ibyangombwa barabimwima. Hari umukonseye witwa Rosa, umunini w'igikara, nari mfite imyaka 9. Mama atangira gutotezwa, bashaka no kumufunga, ariko Imana iramutabara. None rero kuva icyo gihe muri 90, ubuzima bwatangiye kuba bubi, ntabwo bwaryoshye. Dutuye ahantu hatari habatadukunze. Hanyuma 93 mama wanjye bamuhoborosi arapfa atarwaye, ibintu birakomeza. Hashize umwaka twinjamo Jenoside, biba bibi cyane. Jenoside irangiye ntangira kurera barumuna banjye, mbishyura amashuri, mbigisha. Urumva yari nari umwana ukeneye kurerwa, ariko ngiye kurera barumuna banjye. Aho natangiye gusofra, ndababara, ntabwo najyaga nseka, ntabwo nari nzi Imana. Ukiga ukaza ukajya gucuruza, wava gucuruza ukajya kureba barumuna bawe,
nta bihe by'ibindi byiza n'abanaragize nta munezero nigeze nongera kugira kugeza igihe nafashe icyemezo muri mikuru yanjye cyo kujya kwiga karate sinigeze ngira adolescence ngira copé numvaga nta mwanya nta time suko numvaga nabikeneye ariko numvaga nta mwanya nari mfite ibikomere ku mutima nari mfite umubabaro nari ndi umunyamabaro nari ndushye bya bindi birengeje ubwenge birengeje igipimo nabonaga abana bavuga ngo papa nkabona barasaze nabonaga nafite imiryango nkabona nyine se kubera ikibariye nabonaga ibibazo bidashira nibaza ntafite no binsubiza kuba udafite umubyeyi udafite ukureba utagukubita kuvuga ngo uzace hano uzitware gutya ngiye naririze noro meze nk'ubuzima nk'uko inyeshyamba ibaho kuba uri nk'inyeshyamba nubunjye nibaza ariko ubundi ukuntu mbana nitonda byavuye ntago nakubeshya ntago narezwe nta wanyigishije nta waruhare kuko babandi bose baje gupfa bararangira nkomeza rero ubwo buzima ntekereza kwiga karate kugira ngo njye nkubita abahungu karitsiye yacu Nyamirambo harimo ibintu bikomeye cyane muri mikuru yacu abakobwa benshi batwaye inda abenshi barwaye sida abana benshi bashatse nabi kuko ntari mfite umuntu ndera n'undengera n'umbwira ngo uzabigenze gutya nshaka kwirengera kujya muri karate ngo njye ndwana narebaga amafilimi ya Chuck Norris n'uyamuyemo yazi yazaya uriya mu type boxeri command mbese niyo nireberaga nibwo bwari ubuzima nibwo ngo ni swing zari swing zanyo gihe nuko nari meze ngomba kujya ndwana nkihagararaho nta muhungu wanyeneshaga n'aho twavuganaga nta n'uwansuraga n'aho nasuraga kuko nubaga ndi umunyamibabaro ukomeye cyane kandi ntari mu gihe nuko rero imikurire yanjye yagenze ndera barumuna banjye ninjira mu buzima bw'ibikomere nahoraga nibaza ukuntu nabuze ababyeyi banjye bose ntabwo najyaga mbisobanukirwa neza ubwo ibikomere nkajya gushakisha nkishura amashuri yanjye nkishura ayabatuvukana byari ibintu bibi kandi bibabaje cyane rero abo tuva indi imwe barakuze narabigishije ubu barangije ama universite n'abasore ntabwo tugiye twumvikanaga nabaga nshaka ko bagira ubwenge urabaho ubwenge udafite nawe utazi ko ubona hari urabaho uburere utigeze uhabwa wenda ntushyireho igitsure ntibishime ni uko kuntu twagiye tubaho muri ubwo buzima butari bworoshye bwari bubabaje buteye ubwoba ku buryo uyu munsi iyo ndebye uwo ndi uyu munsi naho Imana yamvanye birandenga ntabwo mbishyikira biransiga nubwo ni njyewe se ese byashoboka niyo mpamvu iteka mpora ku mavi mbona nsaba Imana akomeza kunezeza Imana njye yamvanye ahantu hakomeye umwana w'umuntu atari kuzamvana ubu nubwo nasengaga mu rusengero muri eglise ntabwo narinzwe icyo gihe byageze igihe jenoside irangiye njya mu rusengero rw'abadorokore basenga basakuza ntabwo nabese mbikunda nari umukatolike ariko utajya mu kiliziya jenoside irangiye ikiza cyari setandire Nyamirambo najyaga mu misa kuri pasika noheli bonane cyangwa nabwo singeyo nkumva nta kituma njya gusenga nkibaza se ndasenga imana se mfite impamvu zisenga nabonaga ntazo mfite rero nza kujya mu rukore bantumiye mbona barasakuza sinabikunda hanyuma ariko nyuma nza gusubirayo icyo gihe ndabyibuka barondoye umukobwa wari utwite inda y'icyumweru ndavuga ngo byabintu birakaze icyo gihe haje umuntu w'umusazi arakira baramusengera arakira ndibuka undi mugore avuye Uganda witwa Diana yaje arwaye sida ari kuri ntuza ya nyuma baramusengeye Diana arakira yari afite ipapuro ari muzima anarwaye negatif na positif bituma rero noneho njya muri bya bintu njya mu barokore gutyo ndakizwa nagiye nikora umutwaro nikora imibabaro ndakizwa neza ndagenda njyamo
mpa Yesu imibabaro yanjye n'imiruho yanjye ambera byose ariko ubwo mu rusengero ntago nagaragaraga ntago nabonekaga nari umwana ntago bambonaga tuje nubwo nakijijwe ariko nakomeje muri bwa buzima nta mafaranga nagiraga ntago rero umuntu ugaragara ko ikintu kizima nzavamo ariko Imana yajyaga imvuga ibintu bikomeye cyane nkabireba nge nkibaze si ibintu byashoboka ibi bintu se byaca hehe nuko rero ninjiye mu gakiza ndakizwa neza neza Imana ima amasezerano akomeye ko nzakorera Imana ndabyibuka nicaga mu rusengero ku nkingi rimwe numva ijwi rambwiye ngo soma muri Yeremiya gice cya 4 haravuga ngo menye ntarakurema mu ndanyoko nakwejeje utaravuka nakugize umuntu uzandira amahanga nibwo bwa mbere ubishijwe ry'Imana ndikanga menye ko Imana izanywe ishimwe ikomeye cyane aho rero nyuma yaho ninje mu muhamagaro nabwo mana ibindi bikomeye ariko ko Imana yarambereye byose yarambereye Imana nagerageje kubicama neza ndibuka ndi mu muhamagaro wo gukora Imana nari umuhanuzi icyo gihe cyane ndi umunyamasengesho nakoreye Imana cyane za Musanze icyo gihe byari bikitwa Ruhengeri nabwo mpura n'ibikomere ibintu biteye ubwoba ndibuka ko banyirukanye bambaye note y'igihumbi ngo ngende banyirukana nabi ngo ndijyanura cyane ariko Imana yamagazeho kandi Imana yaramfashije Imana yankoreye ibintu bitangaje ntabwo nshaka kubasobanura aka kanya ko Imana yambereye Imana bamaye igihumbi kandi ngo kuva i Musanze kugera i Kigali na amafaranga igihumbi kuri ponctuaire z'amodoka za ponctuaire nabaye gufata imodoka ya makeya kugira ngo nsiga zazamuka iwacu ndaza numva umpamagaro nsa nawo nkuvuyemo ariko byaranze buriya hari ibintu ndashaka kwikuramo hari ibintu utihaye ntabwo bashaka kubyikuramo narakomeje nkorera Imana mu mibabaro mu bikomere bikomeye sinigeze ncika intege nubwo nagomba kuzicika mpura n'abambabaza mu murimo w'Imana mpura n'abangerageza nari nzi ko abarokore bose bakijijwe neza ariko nasanze haratari byo cyane nubwo atari bose badakijijwe nahuye n'abambabaza mpura n'abangusha mpura n'abansubiza inyuma hari ubwo numvaga Imana ngiye kuyireka ariko ndavuga ngo reka nihangane ngeze ku iherezo ndebe ibi bintu so rero nakomeje urwo rugendo nkomeza gushaka Imana kugeza igihe natangiye umurimo w'Imana kuyobora itorero Imana iranshyigikira Imana ibana nanjye Imana impa abantu bakomeye kandi b'icyubahiro Imana ingirira neza muri byose ariko ibikomere byo byari bikomeye byari byinshi kwitwa umukobwa uyoboye itorero uyoboye abagabo bakomeye n'abagore bakomeye hari abamuza ngo mbese ngo ubwo usezeranya gute ngo si ubundi ngo urasezeranya ubwo si ubundi ibyo bintu ngo bishobozwa n'iki byari ibintu biteye ubwoba ariko Imana yaramfashije ndashima Imana kuyanduye amateka yanjye uyu munsi ndo mudasanzwe ndashima Imana muri urwo rugendo rwose mushumba mbese ndi nk'ibiki bishobora kuba byaragushimishije cyangwa se bishobora kuba byarakomerekeje umutima wawe ubundi dusoze ibintu bya kamvuge ko byabanje kunshimisha muri uyu murimo wo gukorera Imana no kubona Imana ivuga ibintu ikabisohoza Imana ikakubwira ikintu ukabona kirabaye ibyo byarandengaga cyane bikanshimisha bigatuma numva nkumva nkomeje urugendo ibyo byanatumye mbasha no gukiranukira Imana avuga Imana yavuze gutya birabaye no kubona abantu bakizwa hari igihe nabonaga ntazi n'inyoko nabona ukuntu abantu bakizwa nkumva ndabikunze cyane ndeboka nk'umunsi twateje abantu 100 ari njye babatiza kandi abantu bakomeye bakuru batari urubyiruko abantu bakuru bubatse ngo ikindi cy'abantu 70 ibyo byarandengaga
ikindi nagiraga imbere itangiro sinibuka imibabaro yanjye yose nkabona ubyara umunezero hanyuma ibyankomekeje byo ni byinshi we ntabwo narinze wakuwe bitoro umukobwa ari ikibazo ntabwo byo nigeze mbitekereza kumbe byari intambara ikomeye waba uvuye imbere y'abantu abati burazabivamo buri azagwa burabizamunanira ariko imana ihagusiga amavuta uri imbere yabo ntibagiye ikintu cyose babona ariko wabo hasohotse bagatekereza ko n'abantu ntabwo bari mu mwuka iteka bagumye mu mwuka ba bastinga naba n'abavuye imbere n'aba batashye batese burura mukobwa buri ubundi byo tujyanamo buremeze bite ariko icyo ni igikomere cya mbere cya kabiri ni ugukomeretswa na bene so mu gakiza muhuje umurimo akaba aribo bagusenya nk'abo bakubatse icyo kintu cyaranyishe so ubu nambaye isura iteye ubwoba none mu mujyi wa Kigali icyo ni kindi gikomere natwe abagabo abandi nakoreye izindi imbaraga bavugaga ntanazi kandi mu bwana bwanjye sinigeze sinzi n'umuti w'ikinyarwanda byari byarajyaga bindenga nkumva nabivamo ibyo ni ibintu bya kandi umuntu akabivuga nk'abizi akabivuga nk'ari ukuri akavuga turi amukobwa ajya kwa shitani ndabizi neza ngera nkagira ngo kuko nkagira ngo nibyo ariko nkareba aho nagira nkabura ibyo ni ibikomere bikomye mu murimo w'Imana byagiye binshegesha umutima cyane andi usigara urumvuri wenyine umva utazi byari byo ariko ikindi kintu kimwe nshaka kugira ngo nkubwire cyankomeje cyane ni uko igihugu cyanjye cyari kinshyigikiye nabonye support ku gihugu murabizi ko umukuru w'igihugu yahaye ijambo abakobwa n'abagore nabonye support ikomeye cyane umunsi umwe ntabizi uwari vice mayor yari mayor hari wa Nyarugenge mukasonga Solange ndabyibuka arampamagara arambwira ngo maze tutegure igiterane cy'abagore n'abakobwa tuzagufasha byarandenze ntange se byashoboka urumva igihugu cyabanye nange iyo buriya abantu bagusuzugura bakuvuga nawe ko ufite amahoro mu gihugu cyawe ufite byose nari mfite Imana n'igihugu icyo ni ikintu cyandenze n'uyu munsi njye nshobora kukibagirwa yari support ikomeye cyane nkumva ndakomeye nkumva mfite imbaraga naho ngaho mushumba muri urwo rugendo rwose waciyemo no muri izo nzira zose waciyemo urumva hari harimo imikuku hari harimo imisozi byinshi byakubabaje byagukomerekeje ariko se ubu none aha ni nk'ihe nama ushobora kuba wagira abantu bakurikiye ibiganiro bya Shilo TV inama ya mbere ni ukudatsindwa njye naratsinzwe inshuro nyinshi naratsinzwe gusa nanze ukemera ko natsinzwe ako naratsinzwe bikomeye cyane rero ni ukudatsindwa si nkubwiye ngo ntuzatsindwa ko uzatsindwa kenshi gashoboka ariko uzinde kuyamanika ndavuga amaboko icya kabiri kandi ni ukuba ufite intego ufite icyo ushaka agakiza ntabwo ari imikino ufite icyo wiyemeje ugomba kugenda mpaka ugeze ku iherezo ry'icyo wiyemeje nanjye banciye intege barambwira ngo uriya mukobwa bantumagaho kandi umuntu agutumye bujya bakubwiye icyo atekereza turiya mukobwa namara imyaka ibiri atari yabona umugabo azabivamo bafite ukuri koko kuko abakobwa benshi mu kino gihugu cy'u Rwanda amatora ntabwo bigeze basoza urugendo rwabo neza byari ukuri kuko nta wundi mukobwa n'umwe wigeze mu gihe cyacu wenda wabasha kuba bahari wigeze asoza urugendo rw'amahoro kurusoza amahoro no kugira gute gushaka neza twabonye wenda byinshi bitagiye bitutunganira rero byari ukuri ariko sinemenyaga nibyo bavuga ni ukuvuga iki reka kwemeranya nibyo si gutekerezaho cyane ko yagiye usanga ibyo bagutekereza nawe ibyo wabonye rero komeza ni ugukomeza mpaka ugeze ku ntsinzi ya nyuma niyo wapfa nkuzi igihe ucika intege iyo uvuze gucika intege ni ibintu wumva byoroshye mu kubivuga ariko birakomeye kuko dusicika buri munsi igikomeye ni ugukomeza mpaka ugeze ku ndunduro y'icyo wiyemeje nicyo nabwira abadukurikiye murakoze rero bakunzi bacu nanone mudukurikirana umunsi kundi ndagira ngo mbibutse ko iki ni igice cya mbere hari igice cya kabiri n'igice cya gatatu n'igice cya kane gikubiyemo ubuhamya bwo ku rwego agezeho ubu ngubu ndetse n'ubintu Imana agiye ikora ku buzima bwe rero ndagira ngo ntuzacikwe uhite ukanda akazogera aho hasi ukande subscribe ukande akazogera kugira ngo uko ibiganiro byacu tubishyizeho buri kanya ujye ubikurikirana rero tuzongera tumugarure yongera tubwire ku gice cya kabiri cy'ubuhamya Imana iba umugisha mwinshi mu izina rya Yesu amen.